tuyizi cyangwa imana abantu bari bayizi kera nyine muri cyage basengaga bakoresheje dini gakondo wenda reka tugaruke ku kiganiro twagiranye ubushize cyagiye tuva muri sport ubundi ibijyanye n'imyemerere cyangwa se uko abantu bahitamo ibyo bemera nta murongo uhamye umuntu ashobora gushyiraho ngo abantu bose bagendereho ahubwo byose burya biterwa n'amahitamo y'umuntu wenda bizi njye kukubaza ngo amahitamo yawe ndayazira umukristo ariko genda amakumbuzi kurya umwana wakubona n'ingoma yajya ngo nibyo byonyine uzi ubu n'iwanyu baba mu mandazi ntibazi ko umuhungu wabo namaze kumwigisha ibintu by'abantu bakuru akuwe nkuko uri mu biki uzi ko buri gurupe mu kanya araza kuvuga ibyo yaganiriye ariko hari umufilozofe witwa Karl Marx yaravuze ngo uburyo imana ntabwo ibaho buri mana ngo ni ibitekerezo turayitekereza tukayivuga uko tuyivuga uko tuyite uko mbese ni kwebwe turamutse tutayitekereje imana ntabwo yabibaho ndabese wenda uretse ibya Karl Marx uwo mufilozofe wenda ibyo yavuze ariko se ubundi wowe muri filozofi yawe ubundi ubyumva ute njyewe rero buriya kera numvaga imana ibaho ariko buriya ibintu byose bibaho siko tubibonesha amaso yacu kuko hari ibintu byinshi bibaho kandi tukaba tutabibonesha amaso yacu wenda tuvuge nk'ubwenge n'ibintu byinshi cyane gusa shiri naba nkubeshye pe ngiye kukubwiraho magazi naba nkubeshye rwose mba numva ntazaba amagazi gusa nyine ntunteganyize ibitekerezo byanjye ni ko mbitekereza nawe ufite ukuntu ubitekereza kandi wowe side yawe ndayizi ariko nyine nituramuka tubanye nzakurikiza nyine ibitekerezo byawe nk'uko bibiliya ibivuga bibiliya iravuga ngo mugore ugandukire umugabo rero nzabikora akuse ubundi ibyo bibiliya yanditse cyangwa se ibyanditswe byose muri bibiliya urabyizera ahubwo nturi kumbwira urabyumva gute uva ngiye icyo nzi ko kera bavugaga iryangombe ubu ngubu bavuga yesu bakavuga na muhammed ibindi rwose wamusagariye pe ntabyo nzi none se kera nibwo bari bazi imana cyangwa ubu ngubu nibwo bayizi akusa imana wayimenya miti ndetse wamenya imana we hari imana wari wabona bibiliya se buriya shiri bibiliya ni igitabo cyiza cyuzuyemo ubwenge umuntu wese yasoma bibiliya kandi akuramo ikintu cyamwubaka ubuzima bwe bwose rero ikiganiro rwose ibintu ngenda abona reka dusubize ibibazo twabajijwe ubundi ibijyanye n'imyizerere cyangwa se ukuntu kwizera ibyo ni ibindi bintu tuzabiganiraho ubutaha urandika nta kibazo burya se wageze hano ryari si shyaka si mu rugo ni rutura uyunguyeho kuko nawe turambaye niko Ça va bien. Ma couruki. Ça va. Neza. Ça va. Anyway, ntacyo ngo ayikaze. Kari buri sanga. Merci cher. Hanyuma se kunde wagira ngo nananiwe cyane. Shandana ni hanze hari izuba. Hari izuba ryinshi. Ariko ngiye mfite amatsiko. Nanuye umunsi nta kintu wari wamenya muri uru rugo. Kidasanzwe. Shashe, mva. Umugabo wanjye ni umusaza kandi yirirwa mu kazi yagize ngo aratashye agataha ananiwe ikindi kandi reka nanjye nimba nkeneye umuntu w'urungano rwanjye ushobora kumva umunezero mu gitanda kujya nabazaga ni na n'ubu uyu munsi wa none nta kintu kidasanzwe aramenya muri ruriya rugo ku buryo umuntu yagishingiraho cyangwa na n'uyu munsi wa none uraho ngaho urarangaye ntabwo uzi imisiyo yakujyanye imisiyo cyeza Eh.
Ntaki numvagamo. Ese biri kumbwira ya mission. So. Ego biri yanstamiri muri credit. So what? Bivuze ngo muneze niyo twamica nta kintu kimwe twakura. Nizo afite iki? Nta kintu kimwe afite. Nta kintu afite? Habe. Anyway. Buko rero niba ruko bimeze. Ariko ngubwo yuka nyine dukomeza twiryohereza. Sibyo se? Ah, kindi. Je suis un peu plus de temps. Rero mu byo mwabonye hariya mu bucuruzi harimo amahirwe mu byo bucuruzi ariko kandi hari n'ibyo twakwita imbogamizi byose niyo mwabibonye biriya byose mu ndimi z'amahanga babyita short analysis Je suis un peu plus de temps. Ndirimba mu kabari kandi ku munsi ninji zarenze 500 nakoze amasaha 3 gerero buriya bitandukanye cyane by'agatese kubera ko ntabwo natekereza ko ari njyewe mushobora kuba mwari kwishyura ahubwo numvaga ari njyewe wari kubishyura kuko nyine nahakwiye ibintu byinshi cyane ikindi kintu numva cyamfashije mu buzima nabonye ukuntu business kuyimenyekanisha ari byiza kubera ko nk'abakiriya bazaga hariya cyane n'abaganizaga nk'ababaza impamvu nyine ayuho bahisemo kwinjira baza guhahiramo bakambwira ko nyine bagendeye ku cyapa mwashyize imbere ya shuri buriya rero mu buryo bwo gucuruza hari icyo twita 5 P's arizo product price promotion place and people product rero product cyangwa se service ni bicuruzwa cyangwa se service wowe ubutanga noneho biriya byose nkuko ngira ngo naragendaga mbibereka biriya price ugomba kugaragaza igiciro cya buri gicuruzwa none ikindi nuko ugomba kuba ugomba kugira promotion promotion ni uburyo umenyekanishamo ibicuruzwa byawe cyangwa ibikorwa byawe urugero nka wabivuze akiriya cyapa kigaragaza ibintu ukora noneho hakabaho na place ni ahantu ukorera kuko ahantu ukorera hagira uruhare muri business yawe noneho ukagira na people people n'abantu n'abakiriya n'abafatanyabikorwa n'abashoramari ndetse n'abakozi mukorana bigaburiye biriya byose rero niyo mwayibonye bigira uruhare rukomeye cyane mu bucuruzi Je suis ici.
yacumana duha umutima w'ubumwe igisha y'isi yacumana gufatanya no gutabarana igisha y'isi yacumana urukundo ruganze hakenewe ubwungo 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 Ubwungo, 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 ubwungo.